akirangiza indirimbo yitwa Munyakazi abantu muri stade batangiye gutaha. Haraka video mwabonye ka trendinze ntago ari wagafashe n'umuntu jamana nabonye wagafashe witwa Sort Official akimara guperforming indirimbo ya mbere ku ndirimbo ya kabiri uwitwa Bruce Melody ibyabaye kuri The Ben ku itariki ya mbere nibyo byamubayeho abanyamusanze batangiye gutaha. Ni The Ben rero wagiye Musanze haravuzwe byinshi kazasebwa nanone bazamukubita agakoni nanone bazamusebya ibyo bamukoreye ku itariki ya mbere bari bwongere bakabikora. Ni The Ben wagiye ameze nk'umuntu okay biteguye basi nditeguye ibiri buve muri konseri ndabyakiriza yombi. Ariko The Ben agira ibanga rimwe gusa. The Ben ahisha imyiteguro ye ntiyikarakasa ntiyakora ama interview ntiyakangana nk'umuntu wateguye ibintu bya danger. Witwa The Ben kuri stage ye muri jacket y'umukara muri dulag y'umweru t-shirt y'umweru ipantaro y'umweru y'ubururu ameze neza kabisa isaha y'ushanete ibintu nk'ibyo yaje kuri stage yinjira mu ndirimbo yitwa Igisamagwe. Iyo ndirimbo Igisamagwe abantu benshi barabizi kiri guhitinga mu tubari twa Kigali. Indirimbo yakoze ameze nk'urimo gusubiza uwitwa Bruce Melody igihe yakoraga indirimbo yitwa Munyakazi. The Ben indirimbo 19 agomba kuririmba ntago zose yaziririmbye. Oh, thank you so much Mama Liam, thank you. Bibutse yuko galeri yanjye yongeye ikaba nshyashya mu nkure muri galeri. Twagize kwa saa 7 z'ijoro The Ben yagomba performing indirimbo 19 nayibabwiye, ariko hari indirimbo 3 ataperforminze. Harimo yitwa Ndaje ndabyibuka mu mutwe ko ngiye mba ndi kureba liste nka vivre nkavuga arayiririmbye kubera umwanya wari wabaye muto, kubera umwanya wabonaga ari gusiganwa no kandi The Ben wera n'umuntu ubahiriza amasaha ntago ari wa muntu avana kuri stage ngo yange kuvaho wapi. Discipline arayigendana arayihorana uri kumva ibyo mwasezeranye nibyo akora ibyo mwumvikanye nibyo gukorera. Ntago ari wa muntu waza kuri stage ngabone abantu bashyushye yakwe ngo dukomeze abareba ku isaha bavuga ati muncungire ku isaha. The Ben mbere yo kujya kuri stage yabanje afata team ye nabarebaga ahantu bari muri shitingi buri muhanzi bari bamwubakiye ahantu ategerereza. Urumva afata abantu barari kumwe barasengana arabwa ati rero tugiye kubikora. The Ben atangira kuri ndirimbo Igisamagwe. The Ben atangira yishimirwa. The Ben yari yahisemo uburyo akurikira indirimbo neza. Akiva muri iyo ngiyo yahise akurikiza indirimbo yitwa Nduwi Kigali. Tayari abantu iyo utangiriye kuri vibe zo hejuru ukagenda uzamuka bitandukanye no kutangira umeze nk'umuntu uri kuramya, umeze nk'umuntu uri kwa padiri. Yagiye yica abantu mu mutwe ku rwego yasomye ikibuga aravuga ati nindamuka ngiye hasi gatoya karimba za ndirimbo zigenda gahoro abantu barahita batakara nanjye ntakare. kandi The Ben yarimbye indirimbo yitwa Nduwi Kigali. Abanyamusanze nubwo atarabi Kigali baravuga bati kweri wa mugabo we Imana yaraguhaye. Mikore yavugaga neza, ijwi rye ryari rimeze neza. Yego hari ahantu mikore yigeze kumera nk'icitsemo gake ariko ntiyabyitaho ko narindi imbere namurebaga gutya mu maso. Ntabwo narindi mu bafana nge narindi ahantu babashyize ikinuze urugabano rugabanya umuhanzi n'abafana be. Nge namurebaga mu maso, namurebaga amavideo menshi mwabonye ku mbuga mbaga ninjye wayafataga na telefone yanjye. Ni The Ben wahise abona ko naramuka asubiye hasi gatoya akarimba za ndirimbo zigenda gahoro arabatakaje iki, arabatakaje
abafana bari bamaze kumva uwitwa The Ben bavuga bati niwe n'ubundi dukunda niwe dushaka. Abafana bafite ibyapa, imiriri kwaka, abantu bafite vuvuzera, abantu bafite amafirimbi. Ibintu nabonye ni mugoroba byanyeretse ko The Ben usibye no kuba ari umuhanzi w'umuhanga ariko afite ikintu arusha abahanzi bo mu Rwanda kimwe gusa, agihurijweho n'umuvandimwe we witwa Meddy Ngabo Jobe Medal, we wavuye muri Sekira ubu bibereye muri gospel. Ni sawa, umuhanzi witwa The Ben afite igikundiro, yaba umuswa, yasobwa, yatera match nabi. Ubwo mvuze gutera match, yagira stage mbi uwo munsi, bibabaho. Ni nkuko n'abakinnyi bibabaho, ugasanga uyu munsi yakinnye neza ejo agakina nabi. Ariko The Ben afite igikundiro. The Ben araperforminga rwose, azafashwamo n'umukobwa. Indirimbo yitwa Ntacyadutanya, yaririmbye indirimbo yitwa Ntacyadutanya, abantu bakajya bashesha umeza. Afite umukobwa uzi kuririmba umubakinga. The Ben biramurenga, bibona ko ikibuga yagifashe, bigera ku rwego akuramo isaha yari yambaye arayijugunya mu bafana. Abafana barayirwanira, induru ziravuga. Uwitwa The Ben aririmba, ubwo nako yashiragamo indirimbo za Batafu Gangs, imfubyi z'u Rwanda, izi ndirimbo akoranye n'abahanzi bagiye batandukanye, agenda kwitamo akapera gake ariko akongera akazamuka. Ndaje ngere kuri Blues Melody, sigaje mu tangi 2 tukajya mu makoyini. Ndabibona ko barambiwe. Ni The Ben wagize itangiriro ryiza, akagira no gusoza stage ye neza. Yahisemo indirimbo iri busoze, ariko nanone time management ye n'uburyo amuvinga kuri stage, arava arajya ibumoso akamara y'amasegonda, akaza hagati akongera akajya iburyo, ibintu nk'ibyo. Ni The Ben wasoreje ku ndirimbo yitwa Thank You. Thank You my God ni indirimbo umujyi wa Musanze, abantu bari muri iriya nkengero ya stade ubworoherane bumvishe icyanga cya The Ben. The Ben bamubonye ngo mbona nkubone yatitije umujyi wa Musanze, kugera aho meya yari aho ngaho bamuhaye n'ijambo. Meya yari yasaza avuga ati piga yeye. Abashinzwe umutekano bavuga ati piga. Nje mfite amavideo nafataga abantu benshi. Abapolisi bavuga ati yego The Ben yego Tiger. Donc wafashe stage ye ayishyira ahantu hamwe, ntiyigera amanuka, aguma hahandi, asoreza ku ndirimbo yitwa Thank You Maga. Ibintu byose biracika. Twategereje iki rero? Twari dutegereje nyiri y'igitaramo, twari dutegereje Blues Melody. Melody ni igitaramo cye yateguye. Ewana mvane kuri kamera kwanza, mbanze mu amazi. Ben avuye kuri stage, ariko avuye kuri stage abantu batabishaka. Abantu babonye video uwitwara Kinzeyimana yavuga ati ntabwo bibaho. Kubera iki? The Ben yaririmbye indirimbo yitwa Ndaje, yaririmbye indirimbo yitwa Roho Yanjye, yaririmbye indirimbo yitwa Vazi, yaririmbye indirimbo yitwa Best Friend, yego, yaririmbye indirimbo yitwa nyinshi, ndazibuka nyinshi itagiye yego, ni nyinshi ndazibuka kuko mvuye i Musanze ndi kuzitekereza indirimbo ataririmbye kandi zari kumukorera, zari za danje, ariko ntiyazikora kubera ikibazo cy'umwanya. Blues Melody rero niba rutegerejwe 001, abafana be bari benshi, ariko ntabwo bari ku kigero nk'icya The Ben, kuko wajyaga iburyo ukasanga abantu bafite ibyapa bya The Ben, wajya ibumoso ukagera ahantu bafite ibyapa bya The Ben, waza hagati abakobwa bariraga bagakuramo utwenda bagasara. Njye mfite amavideo yego. Blues Melody ni Blues Melody wabona udafite courage. Arasohoka mu rwambariro, namurebaga, asaba ko nta muntu n'umwe uri bumwegere, n'umurinzi we aramwitaza.
uwitwa Bruce Melody areba hasi, wari wambaye imyenda myiza cyane ku bijyanye n'imyambarire. Uwitwa Bruce Melody ari hejuru ya The Ben. Fax man inkundi uri gutera story, thank you so much. Bruce Melody ni umuntu wari wambaye neza, yari yambaye ibiboro by'ibi complete ariko bimeze nka baba tipe bakora ibintu byo kudesigninga. Yarambaye ibintu ubona ko ari ibintu bivanga vanze badoze yatekereje cyangwa yagiye ahantu akagura, byari ibintu nyine byasaga neza pe. Yari yambaye neza kurusha The Ben. Abantu bamuri hafi, abantu b'inshuti ze, abantu byumva bamubwire yuko umuhanzi kimwe mu bintu bimugira, kimwe mu bintu bimufasha n'uburyo ugaragara imbere ya stage, n'uburyo amafoto ari buze gukorwa biragufasha. Witwa Bruce Melody wari wambaye neza, nari niteze ko ari gukora ibintu birenze. Uwitwa Melody yakome mu nkokora n'ibintu nka 2 cyangwa 3, hako mu kiganiro mu itondo avuga 7 byamukomye mu nkokora. Ni The Ben wari uvuye kuri stage ashyuhije abantu bazamutse ibyuya byabarenze. Intro ubwayo ya Bruce Melody yari ifite iminota 2 n'amasegonda nka 30, yari ituje ku rwego byanasabye ko mbere yuko Bruce Melody aza kuri stage basubijeho mu DJ kugira ngo abanze ashyushye abantu, ariko bisanga uwo mu DJ ni umu DJ uraho. Ntabwo nyine ari umu DJ nashima ko yaba yoboye biriya bitaramo rwose pe, byumve n'inshuti yanjye narayimubwiye by the way. Melody iyo minota 2 yose yo guturisha abantu no gutegura uburyo cyari bwinjiremo mu ndirimbo yitwa Munyakazi, oruwa yampaye umufana menya ko bigoye kwanga Munyakazi. Ese mvi nyuma backstage aho narindi akimara kuzamba ku rubyiniro, njewe ngimbera aho narindi n'umundi The Ben performinga, kugira ndavuga nti witwa Bruce Melody agiye gukora amateka, agiye gukora ibyananiranye. Akirangiza indirimbo yitwa Munyakazi, abantu muri stade batangiye gutaha. Hari akavideo mwabonye ka trendinze, ntago ari njye wagafashe, n'umuntu jamana abonye wagafashe witwa Sort Official. Akimara guperforming indirimbo ya mbere, ku ndirimbo ya kabiri uwitwa Bruce Melody, ibyabaye kuri The Ben ku itariki ya mbere nibyo byamubayeho. Abanyamusanze batangiye gutaha. Melody yego ni umuhanga, yakoze playback, niwe wakoze semi live, ariko harimo indirimbo nyinshi zibabiteye ama strike ku rwego njewe mfite n'ubwo ko channel yanjye bari buze kuyisiba kubera ko buri ndirimbo zanga ifite copyright, buri ndirimbo copyright ngo umuntu ufata beat akajya nigijwi ry'iyo ndirimbo akayigendera marika bamwe kuyicurangiramo, niyo semi live. Melody ya performance, abantu babonaga Bruce Melody ntiyarakeye mu maso, ntago yarameze nk'ukanyara y'ukuntu, nta byishimo, ntaki sinzi cyamubayeho, ntago mbizi. Ariko Melody n'umuntu abonaga agira ngo akavugana n'abafana, akabaganiriza, akababwira ati se namwe hari umuntu wakugiriye nabira tumubwire ko ndakwanga. Ibyo bintu rero ubundi kimwe muri performance, iyo ukomeza kuganira n'abantu cyane bituma imbaraga bakoreshaga zimanuka, ndetse nabo uburyo bakwakiraga bikamanuka. Ari nacyo kintu witwa The Ben yarushije Bruce Melody, ni umuntu wafatiyeho agira na favor y'Imana nuko gusenga kwe, ariko n'igikundira Imana yamuhaye ibintu bye birakunda. Uwitwa Bruce Melody yagiye yivangira izo self confidence, avuga ati njyewe ku itariki ya mbere nakoze amateka, naragusebeje ndongera ngusebye, ni na concert yanjye. Of course uwitwa Bruce Melody yagize stage itari nziza, uri kumva, yagize stage itari nziza, kandi biriya ni ibintu bibaho. Reka twitege ngo Nyagatare turi bugeyo kuwa gatandatu, uwitwa Bruce Melody arisubiza icyubahiro. Ese Nyagatare kari kwa The Ben
The Ben wemeje abanyamusanze araza kwemera rekure Nyagatare. Ni concert yarangiye saa 5 za nijoro. Bruce Melody namuha amanota 28%. The Ben namuha 81. Kitoko namuha 110%. Bwiza namuha amanota 50%. Konseri irasozwa, yamamare byari bihabaye, abanyamakuru bari bahari, abastari bari bahari, byari bimeze neza, ya ambiance, abantu bari bafite mu mufuka bakumeze neza, bahitaga bigira muri after party yabereye ahitwa Runa. Ebana boto yahibigura nk'ibihumbi 200-300. Show igenda gutyo. The Ben aba man of the match dushingiye ariko kuri we na Bruce Melody. Ariko nge umbwiye ngo nimitemo umuhanzi nashingiye kuri The Ben na Bruce Melody, umuhanzi nahitamo Kitoko kubera ko yakoze utaruherutse gukora concert ya live n'umuntu abanyarwanda. Ntago nyine aheruka ibitaramo bya kera ku bwa Urban Boys na za Dream Boys na za Guma Guma, ariko n'umuntu Kitoko anyeretse ko nashyiramo imbaraga. Uwitwa Kitoko azaretesha. Kitoko ni umuntu uzakamura Bruce Melody na The Ben inkamba zibavemo. Nuko byagenze wabandi njya kuryama, ngeze i Kigali mu kanya saa 5 gutyo n'igice nibwo narengeze i Kigali. Ndashimira abantu bose abakoze subscribe kuri Faxman TV, abakoze kumufuko, abakanze kanyira kambwa ati umusaza y'umuntu wacu ugenda, abansengeye, abagize gute. Hanyuma rero dushyikira umuziki nyarwanda. Uyu munsi The Ben byakunze Nyagatare wasanga The Ben azakubitwa, Melody nawe agiye gushyiramo imbaraga. The Ben ni umuntu ufite igikundiro, nta muntu numwe wagura igikundiro cya The Ben. Niba mwabibonye ku mbuga nkoranyambaga, hari abamama bazaga bakenyeye, hari abantu babisigaga amarange atanabazi batanazi na The Ben boninde. Donc ni Melody w'umuhanga nawe ufite abafana, of course ni Kitoko nawe ukeneye kugaruka mu muziki wa Kigali. Uko ndi kubibona turimo turava muri tujya mu bundi showbiz cyangwa umuziki nyarwanda hagiye gukorwa amateka. Turakurikizaho Nyagatare, tuve Nyagatare tuze Nyamata, tuve Nyamata dusubire Rubavu. Nzajya mpababera 5/5. Mwakoze cyane. Faxman rero. Faxman. Mwakoze cyane Faxman, wari ukwiriye ka Baby Lion ariko se karava. No kuri umva azi kuvuga inkuru kweri. Faxman arabasha. Ubutaha ni Nyagatare. Ubutaha kuwa 6 ni Nyagatare. Kuwa 3 ni Nyagatare n'ubundi muri stade ya Nyagatare. Mana na Nyagatare mujye hehe ni harando. Na Nyagatare. Faxman. Bazahita bajya Nyamata. Niba Nyamata bahite bajya i Rubavu. Tuzajya Nyagatare, nituva Nyagatare tuje Nyamata kuri stade ya Nyamata. Bisabira n'ubundi muri stade imbere, ntago bizabira inyuma nk'ahantu habera MTN wacu muzika. Nituva Nyamata tuji Rubavu. I Rubavu rero niyo finali. Sasa aho ngaho rero sasa ni ibibazo byose biri. Oya bikamubwira Faxman bitewe njewe bitewe n'uburyo nzi The Ben Rubavu baramuzi baramukunda, ariko The Ben wa Nyagatare yavukiye Nyagatare. The Ben uri gutegura kuza kuri stage ari muri Loco Hotel. Utari muri kamera ni The Ben nabonye ibintu bari gutegura muri kamera udusobanurira ibibazo. Faxman ngo zango muri kamera ngo muri kamera ibibazo bimwe na bimwe. Nta kibazo. Buriya abantu bazi gusesengura neza ahantu honyine Bruce Melody yarafite Musanze. Kuba Musanze ayitakaje, let me tell you this, bizagorana. Kubera ko nk'ukuntu Faxman ari kubivuga, Nyagatare The Ben ubundi azwi Nyagatare byatari kuko yaranahabaye cyane. Oya numva ni oya kangubi ni iwabo urumva, ni iwabo abaskovia, ni iwabo abantu ba Nyagatare ibintu bizaba. Faxman kuwa 4 ejo bundi kuwa 4
saa 10 za nimugoroba indirimbo ya The Ben izasohoka izabanziriza kiriya giterane yitwa Ishara muzamumbwira. Okay, ni indirimbo umva nkubwire umva musobanurire indirimbo bashutinze ndayizi ni indirimbo nagerageje kumva ndayizi sibyo indirimbo bari gutekereza kuba ni indirimbo bari gutekereza kuba banasohorera muri kiriya gitaramo The Ben agisoza. Queen Lion, thank you so much. N'abakunzi ba Melody no bishimye ubundi ngenge nsoza ikiganiro kivuga ku bintu bya showbiz The Ben na Melody natukwa n'abafana ba Melody. Oya ariko niko angahe mbese. Okay, niko bigenda umuntu agomba kuvugisha ukuri n'ahana bogamye. Karibu cyane bahizi. Okay, nanjye nshaka kuvuga. Vuga nta kibazo. Yego Jackie. Okay. Bibi sawa. Bibi basinziriye. Okay. Riri basinziriye bari kubaza. Rirahari. Babaho. Maximum ni Jackbo. Yego nimo ndakumva. Meze neza Jackbo. Okay. Ngira. Wene namyutinze Jackie ndakumva ariko uvuga cyane ntabwo ndi kukumva neza. Mubizi ko gusakuza nabizi. Ujye tubikore twe tubihemberwa. Ariko nagerageje ariko ikintu cyashimishije ni ukuntu vraiment njyewe ijana umufana wa The Ben 100%, ariko n'indirimbo zose na Bruce Melody mu ndirimbo ziwe ntabwo twavuga ngo twese dukunda indirimbo. Njyewe icyo nashaka kubwira Faxman turone ya nyuma iryoshye ni iyi ahantu abantu bose biteze cyangwa bahanze amaso ni Rubavu. Rubavu urumva ni nkayo ari finali ni ryari tariki 4 z'ukwezi kwa karindwi. Okay, nizo televizo Faxman njyewe ndahari njye nawe turi kumwe turavugana dufitanye nimero rirabizi. Thank you. Enye z'ukwa karindwi. Tariki z'ukwa karindwi nibwo bino bitaramo bizarangira. Aho ngaho rero umenye ko umva uzanywa champagne. Asante ndashimye cyane Jackbo, God bless you. No, urabizi ko atari brag. Ndabizi. Jackie Rubavu. Rubavu 17 ni Rubavu. Itariki enye z'ukwa karindwi. Ikonje cyane ariko yende bazamura ubwo. Thank you so much. Thank you. God bless you. God bless you. Thank you. Asante sana. Zizaba ari nyinshi. Abantu bari kukubaza ngo kwinjira bibaranga. Kwinjira haba hari tike ya 2, 5, 10 na n'ibihumbi 500. Tebo. Natunguye kubona abantu bimusanze bashobora kwishyura ubundi bari bamenyereye ibitaramo nka biriya by'ubuntu abantu binjira ubuntu ariko nkanjye simba ndishyure kwa kurabona nyine baraduhaye badge dukore tuzakoresha sezo yose iyi ngiyi niba iri bunjize iba yanditseho media. Jewe deja ufite umwe desameri yo kuri kunywa champagne. Ubwo 500 ni tebo y'abantu bangahe? Imagine yandikira. Ntabwo nabikurikiranye ariko ni muri VVIP. Hari umuntu mbaje ngo Faxman hari ahantu numvishe kare bavuga ko Melody umukire yamucukije nibyo cyangwa sibyo. Nzabigarukaho biracyari mu bwiru nzabigarukaho n'amakuru yafite ariko nzababwira naho Melody agiye kwerekeza nzabibabwira byose.
uzavuge naho The Ben agiye kwerekeza kuko naho harazwi. Muramani mbabazi ushaka kumenyesha amabanga bro mbabazi. Oya Bagira ngo azabure views kuri channel byose. nanjye ndabizi. no mama hari ariko hari umucuruzi uzaza ejo bundi hano mu Bubiligi. Umva Faxman, mbwira ikintu iyo uri kunywa kikuryohera, cya kindi uvuga ngo ndashaka mwese musana nka Lili Pupe. Urabona ko akunda iyo dusohotse ukavuga ngo ndashaka so ya champagne. Ntabwo turashaka kumenya Faxman we yasabye so agasaba so birimo iki? irimo Ruinart, irimo Dom Perignon. Ikibazo ntabwo cyoroshye. Ndonese Icyo kibazo rero ntabwo ikibazo njyewe rero ntabwo Ikibazo ntabwo nabimenya. cyoroshye. Umva oya ndebera koko ngo akunda mitsingi. Watoka ngo mitsingi konje. Okay nwa Jack cyangwa nka ako ni Jack muntu Jack ni sawa cyane. Jack Daniel niyo nkunda nje. Jack Daniel. Kuvuga Jack Daniel. ndakunda mitsingi. Waruvuze Jack. Waruvuze Jack kabisa twumva ibindi bintu. Donc ubu mwemere yuko azaba afite amacupa abiri ya Jack Daniel. Asante sana. Cyane ko tuzaba twicaranye. Thank you Jack Boo. Thank you. God bless you so much. Ndabizi ibintu byingi byose urabikora. Nta no gukunda ko umuntu agushimira nanjye mba arabwenge bagomba kugerageza ubundi nakabwanutse anga ari Imana igumugisha kabisa. None se Faxman, okay Jack Boo turagushimiye ko Faxman tuzatwicara birabyibuka. Umura tuzayisangira musirikare ntabwo nagucura. Bajye kwishima Ntabwo nagucura kandi rero T1. Uri kuvuga guri cyukagira ngo ukibasha gufata amavideo wamfura we. Ndabizi Jack Boo nakora ndabizi ni bitendo. Niko Nyine Faxman. hari umuntu ukora ibintu ukabizi nyine kadakiri n'umuntu umushimira ukatuza yabivuga gutyo ugahita utuza ugakigira nkaho. Faxman we. Namenye Faxman ko hari Lili Pupe niyo mugomba kubwira merci. Thank you. kuko ngiye Faxman ndamukunda kamarade rwose n'inshuti. Thank you so much. Lili merci beaucoup. Mpamvu nzamukundisha inshuti zanjye zose. Thank you so much. Lili Pupe arabyuka yakugura agahita avuga ngo Jack buri he burabuze Lili Pupe. Cyane. Faxman we. Karame. Ubu numara kuzinywa uzaba ukirimo gufata aya mavideo. Sha urumva rero nyuma y'akazi. Umva ahanini n'ubundi mu kazi kuriya. Jojo thank you Jojo. Ibyo ni ibya ahanini ari ibye. I Rubavu vara Musanze ni urumva n'ubundi hari icyo bita after party ziba nyuma